Turatangiye agafilime kacu. Umukobwa yarahohotewe mu by'ukuri. Murabona ukuntu hano ni mwa bana b'ingagari, izi ni ingagari, murabona ariko ari ingagari rwose. Bari mu mukino, umukino w'abana b'ingagari, bari kuryoshya. Murabona hano undi mukobwa, muramubona ukuntu ahindukiye vuba cyane. Umwana w'ingagari mu bigaragara amenetsweho n'ibiryo, nuko abandi baramuseka cyane. Muri uko kumuseka umujinya uramwica. Umukobwa nawe barahagurutse ati ntabwo bishoboka yuko twatsindwa. Ariko mu by'ukuri murabona ko uno mukobwa nubwo yamumennye ibiryo ntabwo yabishakaga. Undi musore nawe barahagurutse aramukurikira, agiye, murabona ko agiye afite uburakari bwinshi. Uno mukobwa nawe mu by'ukuri ntabwo yamumennyeho ibiryo abishaka. Nuko ubwo yageraga mu kibuga batangiye kumuserereza, ubwo baramukubita agwa hasi, aba arirukanse, umujinya uramwica. Undi mugenzi we aramukurura aramubwira ati ariko uri mu biki ko mbona ufite umujinya? Amupfuka umunwa ati wisakuza. Nuko murabona yuko hari mu mwijima cyane. Nuko kandi gakobwa kababaye cyane ngo mugenzi wanjye ari he? Nuko ubwo bari abasore batatu barasohotse, undi aracana mu kwigira ngo aserereze bagenzi be. Nuko amaze gucana muri icyo cyumba, amazi murabona yuko yahise amanuka ari menshi cyane. Akimara kumanuka ari menshi cyane, abandi bariyamirira bati dore karabaye. Ubwo murabona yuko wa mukobwa nawe kubera ukuntu yahoraga ahohoterwa, nuko yaje kugwa muri bagenzi be. Noneho ka gahungu mu kwihorera agahita gafata urukweto rwa wa mukobwa, murabizi yuko yakamennyeho ibiryo. Nuko gatangira gusharura muri rwa rukweto, kamaze kurushwarura kararufata karujugunya kure cyane muri mondisi. Nuko baba wa mwana w'umukobwa arababara cyane, yari umwana wo mu bakene, arababara cyane, ahita amukubita umugeri. Murabona ukuntu amukubise umugeri, n'umwana wo mu bakire ateye umugeri, ati sha nanjye nkwereke, uzi igihe wahereye, uzi igihe wampereye sha, urabona igihe wampereye, reka nze nkwereke, reka nze nkwemeze. Ubwo abandi bana bo mu ngagari barabirebaga. Nuko birangiye ubwo umwana arataha, biramubabaza cyane ukuntu ahora ahohoterwa. Nuko ubwo barimo bagenda babwiye abandi bana bo mu ngagari ukuntu rwose umukobwa yamukubise umugeri. Umukobwa baramushimuta, baramufata bajya kumunyuzura bya hatari, bajya kumunyuzura. Nuko umukobwa igihe bamunyuzuraga nawe ukuntu yahise abacika, ukuntu mu gihe ari gucika yaracitse, igihe ari gushaka ahantu anyura asanga ni mu mwijima, asanga bimeze nabi. Umwana arahangayika cyane. Mu by'ukuri icyatumye afata uwo mwana w'umukire, umva baramunyuzura cyane, murabona ko yahuye n'abandi. Nuko agira amahirwe, nuko amajije gucika arajya ariko abona ni ahantu hadasanzwe. Nuko ahura n'umusore wamukunze bya hatari, ahubwo ati se uri mu biki? Ubwo abandi hafi aho babaga bagenda bacungacunga nyine, ati tuzagahemukire, tuzakereke mbese nyine. Ariko murabona yuko yahuye n'umushuti umukunda, w'umusore mwiza, w'umwana mwiza. Nuko ibyo bivuyeho baza kuganira, bavuga ati kariya gakobwa karatujengereje kabisa, kariya gakobwa. Ariko ako gakobwa nako ubwako bahoraga bakagenza bashaka kukica bagenzi be, abasore bagashaka kumukubita bakamuhemukira, ati mushuti wacu waramufashe uramukubita uramusebya. Nuko ako gahungu nako murabona yuko nyine kahuraga kabitekerezaho na bagenzi be ngo kariya gakobwa karampemukiye, ngo ubu nzagakorera iki kizakababaza kabisa. Murabona agakobwa nako aho kaba kari kahuye n'umusore mwiza unshwereye, umusore mwiza uragaragakunda, ati nukuri se bimeze bite? Nuko akamugira inama akavuga ati wowe iturize bariya basore, humura bizarangira. Urabona umukobwa yaratwawe, muramubona namwe, ni ukuri ni umukobwa mwiza cyane, muramubona nawe yatwawe, bararebana ati sha ko nagukunze wampaye ikiganza cye. Wa undi nawe abaraje ngo wangegera we woga. Wapfa we, iyo nshinzi y'umukobwa uyikundira iki? Umukobwa ati nta soni, ndekera umusore, ndekera umusore yarankunze. Unshuri barasomana, umvaga kisi k'urukundo. Undi nawe ati wanjye gera we shani ngufata nzakwereka. Umusore aragenda ababaye, umukobwa nawe ati yowe turasomanye koko. Ageze mu rugo biramurenga, biramurenga. Nuko igihe yari ari muri dushe akajya yibuka ukuntu ibintu yanyuzemo, ukuntu bamusererezaga, akibuka ukuntu uwo musore nawe. Nuko baragenda barongera barahura, aramubwira ati shawe ibintu byambayeho ni agahomamunwa, reba ukuntu bampohoteraga muri bisi hose. Aramubwira ukuntu yabaga amerewe nabi. Nuko rero umusore igihe bahuye yaributse ukuntu yahuye n'umusore, ukuntu basomanye, ibirara bikazajya bihora bimugenzura bimureba. Ariko nagira ngo mbabwire ngo burya iyo umuntu akugiriye nabi aza kubyicuza nyuma, kandi umutima mubi utera nyirawo indwara nyinshi zikomeye. Murabona ukuntu yagiye ahemukirwa uno mukobwa, akari agasore, uburyo kamwishyiragamo genda kamunyuzura kamuhohotera, mu by'ukuri ntabwo byari byiza. Murabona yuko bigaragaye nabi. Nuko umusore wa musore wakunze umukobwa akazajya amugendaho, akareba ibintu bamukorera igihe kirekire bikamubabaza, ariko yari yaramukunze mu by'ukuri. Nuko iyi ni inkuru y'urukundo. Nuko umunsi umwe ahura na wa musore amukunze, baragenda baraganira. Bamaze kuganira aramubwira ati ariko aba bantu kuki baguhemukiye, kubera iki? Nuko birangiye umukobwa aramubwira ati rero rwose ni ukubera ko sinzi ikintu bampoye, kuko njye rwose sinzi. Muri make baraganira birabarenga. Nuko umukobwa akabitekerezaho, umusore akamushitura akamuryamaho, mbese nyine biramurenga. Nuko umusore yaraye n'iwabo atazi yuko yanaraye bitewe n'urukundo yari afite. Nuko arumirwa. Buracya mu gitondo bajya ku ishuri nk'uko bisanzwe, yahoraga ahohoterwa mu kigo cyabo. Nuko bagahora bamuhohotera, ba bana b'ingagari bamuhohotera. Nuko rero ageze mu kigo, amaze kugera mu kigo abantu bari baramumenye, abarimu, abaki, yuko ari umukobwa uhohoterwa. Nuko abandi bagenzi be bakicara bakabiganiraho. Murabona yuko nawe yahoraga mu bibazo. Nuko uno mukobwa murabona atari yaragowe koko. Filime rero iraryoshye cyane, muzajye tugiye kujya tubagezaho amafilime kabisa. Murabona yuko hano yaguye mu rukundo mu by'ukuri, nubwo yarugezemo n'umusore barakundana cyane. Burya umuntu wababaye cyane burya ajya ahura n'utuntu twiza nawe akishima akanezerwa. Umusore byaramubabaje cyane kubona sheri we ahora ahohoterwa bamukubita, biramurya biramubabaza, ariko ntiyakundi. Ubwo igihe bari bagiye kwiga rero bari ku kigo, murabona yuko hano bari ku kigo, wa musheri w'abaraje amufashe ku rutugu, dore reka tuganire, ati ariko kubera iki uhora wigunze, ati kandi hano hari udusozi n'uduki. Nuko umusore nawe atangira kumuganiriza, amuganiriza ibyagiye bimubaho. Nuko amaze kumuganiriza ibyagiye bimubaho, urukundo ruba ruraje, amwereka bagenzi b'inshuti ze ati uyu ni sheri wanjye, uyu ni fiyanse wanjye, ndamukunda cyane. Nuko anabivugira ahantu ku karubanda. Byarangiye akunzwe n'umwana w'umukire, ariko bagenzi be baramusererezaga bikomeye. Nuko barakomeza, urukundo rurogera. Rumajije kogera rero nuko Uko yahohoterwaga hari abandi bagendaga babibona, nuko inshuti ze zikamugira inama, zikamubwira ati ariko uno mukobwa rwose ko yahohotewe. Nuko umusore nguko ukuntu yaje gukunda uwo mukobwa, yamukunze kubera yahoraga areba ibibazo by'ukuntu abantu bahoraga babona uwo mukobwa ahohoterwa, ariko yaje kuvamo umukobwa, yari umukobwa mwiza, ntabwo yaje, mumbabarire, ntabwo yaje kuvamo, yari umukobwa mwiza. Murabona yuko yari umukobwa mwiza cyane. Urukundo erega ntawe rutabera, si wowe rwakwanga nawe, urukundo ntawe rutabera rwose, urukundo ni rwiza, urukundo ruraryoshye. Murabona yuko hano urukundo rwaje kuryoha, bararyoha, bamererwa neza cyane, bakajya bajya kureba agafilime gasobanuye, bakazajya basohokana mu tuntu twinshi, nuko ubuzima burabaryohana, nuko bakazajya bajya ku bibuga by'imipira. Murabona yuko hano byagendaga bihinduka, nuko igihe baba bari ku kibuga cy'umupira, bamwe babandi bahoraga bahohotera umukobwa, umusore areba, abandi bakabibona bikabatera agashiha, buriya kubera iki yakunze umwana w'umukene kuriya kweri kweri, we wamukundiye iki uriya mutindikazi w'umukobwa, bikageraho bakabashwanisha, bagashwana cyane byatari bikomeye. Abandi basore ukabona nyine biramubabaje, agatera inuze nyine, mbese kwa kuntu umuntu ababara ugasanga umuntu aragiye mbese hamwe no kurwana, ariko ati ubu nzakugire nte, uribuka ukuntu bari bakugiraga, none dore ukuntu utangiye kongera sha, urabona ukuntu utangiye kongera sha, urabona ukuntu utangiye kongera. Nuko ubwo ubuzima bwabo burakomeje, burakomeza, bakazajya bafata igihe bakajya gutembera, bakareba utuntu dushekeje, bakishima, bakareba ibi, mbese nuko ubuzima burabaryohana, bakazajya bajya kureba utuntu mbese. Murabona yuko hano akamufasha, akamuramira ati oya sheri ntukagwe, ntukababare, ndagukunda bambe bambe bambe, ndagukunda ni ukuri. Abandi babaga bari babateze amakamera ngo barebe, mbese bari barababaye, benshi barababaye, byarabariye, barababaye, umva ku buryo bagenzi be b'uwo musore byarabariye, birabababaza ngo koko ngo se ngo urukundo, kugeza ubwo bahuye baramufata ati wa muginga we kubera iki, wowe kariya gakobwa wagaca iki wa muginga we, baramukubita. Umukobwa niko kumuhamagara terese bambe sheri, numva ahantu sheri ari, numva ariko ntabwo yafata telefone, bagenzi be baramukubise byahatari. Sheri aza kumureba, o bambe rwa rukundo, sheri kubera iki bakugize gutya koko, kubera iki bakugize gutya kandi kuki utambwiye. Nuko barataha, aramuganiriza ikintu yazize, umusore umva byaramubabaje, umukobwa biramubabaza. Nuko barangije barataha, bamajije gutaha baragenda, umukobwa ariheba cyane, ajya ahantu ha wenyine, ndetse n'umusore nawe ubwe. Umunsi umwe baza kugenda, wa musore arongera aramuhohotera byahatari, amukoza isoni, maze umukobwa arangije aragenda, haza afata ikintu ashaka kugira ngo nawe amuhohotere, haba hatambitse akana. Nuko birakomeza, bajya mu buzima bwo mu rugo, asanga mu rugo iwabo, basanga bamushyizeho igisitatu ukuntu kimeze ukuntu, bari gusebya uwo muhungu. Umukobwa abibonye biramubabaza cyane byahatari. Nuko umukobwa aragenda avuga ati kubera iki ubwo nagushatse nkakubura, wari uri hehe wowe, kubera iki? Nuko amubwira ukuntu yagiye iwabo, yarari iwabo. Nuko umukobwa turakomeje, nuko barakomeza ubuzima buryoshye mu rukundo ruryoshye, bagenzi babo noneho baza gukora ikirori. Nuko aza kwerekana umukunzi wiwe. Murabona ukuntu byari bimeze neza cyane, baraserebura bamera neza, ati kabisa kabisa ufite umukunzi mwiza. Nuko baza bakamwongorera, turasa neza chérie, reka dore impano ziratangwa, reka sinakubwira. Maze ubwo ngubwo haba habaye haba surprise, ibindi ibintu byiza nyine, abandi baza abakunzi bazana abantu baraserebura mu kirori. Ubwo mu nijoro bamajije gutaha rero, murabona yuko bitangaje ukuntu umukobwa ameze, murabona ni mu rukundo, bari kwerekana ikirori ukuntu byagenze. Ka gasore nyine gahoraga gahohotera mugenzi we kaba karamubonye, sasa hivi kaba karamubonye, ngo niko runa reka sinakubwira. Abandi chéri wa mukobwa baramwinjira, aramubonye ati umbariza iki umukunzi wanjye wakigoryi we nze nkwereke. Nuko aramukubita. Ubwo igihe bari yaratashye ka gasore kageze mu rugo, nuko na wa musore atabara chéri we, baragenda barajyana, bamajije kujyana nuko bararyoshya baranezererwa. Ubwo wa musore yari ari mu rugo iwabo ari kubiganiriza mugenzi we, bameze neza bari kugashokora, nuko arabimubwira ati sha bimeze gutya, ati wowe shase aha nta kundi byagenda. Nuko umusore yari ari ku muhanda yagize yahuye n'ibibazo sinzi, nuko murabibona haje abandi bantu baraje basanga umusore wajyaga wicara agahohotera mugenzi we, baramufata. Baje kumufata wa mukobwa yarabirebaga, nuko aragenda abibwira chéri we, nuko barasomana. Haza wa mukobwa nawe aragenda ajya kureba wa musore bakundanaga, nawe asanga hari ikibazo cyabaye. Nuko biba ibibazo hose ku mpande zose nyine, kubera ko icyo kigo cyabagamo ihohotera cyane, bakundaga guhohotera uwo mukobwa mu bihe bigiye bitandukanye. Nuko ba basore nabo bafatanyaga na undi guhohotera wa mukobwa, murabona yuko bongeye tena gukora icyo kintu cyo kumuhohotera. Nuko wa musore w'inshuti yaraza asanga bamuhohoteye, ku ruhande rwabo hari n'abandi bamwangaga bya hatari, ariko murabona yuko wa mukobwa nawe wa musore waraguhohotera umukobwa nawe yari afite chéri fiancé, nuko baramuhohotera. Nuko baranamukubita. Nuko wa musore asanga bakubise chéri waramuterura, nuko aramujyana, aza kumufata amajwi nyine y'ukuntu aramubwira ati wowe vuga ibintu byose byagiye bikubaho byose. Nuko arabivuga, baza umusore birangira bagiye kumufata kugira ngo bagire ute, yahise yirukanka ajya kureba wa musore ati niko sha urabona ibintu wankoreye washyire kwa rubanda. Umukobwa ati nawe mureke ibintu wankoreye sha. Noneho bashaka kurwana, turabona ibintu wakoreye fiancé wanjye. Ba basore uko baramuhuraniraho nyine, nuko murabona ukuntu bimeze neza, hagati waritse nka kwica wanjye gera urabona ibintu wakoreye wa mukobwa w'inshuti yanjye. Nuko umusore baramukubita, nuko umukobwa araza ati shube ihangane be. Nuko birangira bari kwa muganga, umukobwa akicura ari kwa muganga ati chéri be wanjye ari he? Nuko akagenda agasanga bewe ni muzima. Nuko umukobwa birangira noneho bamwerekeje mu cyumba cye, aragenda asanga bewe aho yari aryamye ku gitanda, abandi bari kurira bumiwe. Mbese umukobwa ararira cyane, asanga chéri we umva bamukubise, bagenzi be baraseka barishima, umva maze baraserebura bafata ati tunywe mosha. Ariko ni ukuri bamukubise afite ibiki. Nuko inshuti ze zose nazo ziraza, zimajije kuza baraserebura ati sha mureke duserebure wari upfuye gatsindwe. Murabona yuko bagenzi be baje bagaserebura, nuko birangira bagiye gufunga cya gihungu. Cyahoraga kigira gite gihohotera wa mukobwa, ariko kuko ari umwana wo mu ngagari ntago bamufunze, ahubwo wa mukobwa yahuye na sheri wiwe, nuko bajya amuzanira udukufi, amuzanira utuntu twiza, ati be ni ukuri rwose akira nari ngukumbuye, nuko amuha keya zishoboka, bakajya muri shopu, bakajya gushopinga, reka sinakubwira, bari mu rukundo, birangira amukunze cyane, kandi yari umwana wo mu ngagari, ndetse abandi biranabatangaza se kuki yakunze kariya kantu ko mu batinda, ariko mu by'ukuri nuko umukobwa nuko yakundanye n'umwana wo mu ngagari, nuko baraserebura, urabona yuko bameze neza rwose, bari mu rukundo, bamerewe neza, mbese barishimye, nuko maze ba bandi nabo kuko ari abana b'ingagari, buriya ntiyafunzwe nyine, yahoraga bamufata neza, bamuburanira, nuko nawe yari afite agashera akunda, ariko nabo bari bamerewe neza, basa neza, mbese nyine bakajya kureba agafilime, bakicara ahantu bakareba utuntu twiza, akamwereka ahantu heza, nuko rero biza kurangira rwose bameranye neza, abasore bongera kujya gutembera, bakajya mu mazi bakoga na bagenzi babo, nuko murabona yuko nyine rwose bari mu rukundo, bari mu rukundo, urukundo rumeze neza, ruraryoshye, umukobwa birangira rwose ari mu rukundo, ameze neza na sheri we, bishimye, baseka, bameze neza, mbese nyine erega sha kubura be shu ni bibi, kubura be mushaka abashu, mushaka ababebe, murabona yuko urukundo ari rwiza kandi urukundo rugarura byose, murabona yuko bagenzi babo babaguye igitumo nyine, bari kuswitizanya, babakorera surprise ikomeye, babakorera surprise y'urukundo, nuko surprise inkuru y'urukundo byarangiye yagize ute, byarangiye amuporopoje surprise ya propose, hari uwo bari guporopoza, nuko barabyina, baraserebura bye, baraserebura, murabona ikirori kimeze neza, inkuru y'urukundo igenda gutyo, shushu bewe yahoraga amutabara muri ba bagome bahoraga bamukubita, bamukoza isoni, nuko barabyina ati ngwino tukabyina sheri, twaciye mu bibazo, twarahungabanye, ariko reka twishime, reka tunezerwe, murabona ko bari kubyina umuziki bawuriye pe, barishima, barabyina, baranezerwa, ati tubyine tuwuceke, twawe n'ibibazo n'ibiruhije, reka tuwuceke, reka tuwubyine sha, reka tuwubyine, nuko murabona yuko bari kunezerwa, birangira ari kumwe n'inshuti ze bari kunezerwa. Kora subscribe kuri ino channel, thanks, ibintu byose murakoze cyane. Turatangiye, aha mwari mumenyereye abasobanuzi ba Rock, ba Yanga, ba Junior Giti, sorry Yanga we yarasinziriye. Turatangiye rero, uyu munsi haje umusobanuzi rero w'umukobwa. Aha turatangiye rero, mu by'ukuri dutangiye n'umwana w'ingaga, abana b'ingagari mu gihe bari baje gukina umupira bari kuryoshya, murabona ko umusore umukobwa amumennyeho iki, amumennyeho icyakura, nuko umusore uburakari buramwica ati we nkwereke se nkwemeze wowe, umukobwa arahaguruka ati bishoboka bite, nuko rero umusore aragenda n'uburakari bwinshi, murabona yuko agiye afite umujinya mwinshi, ati boretse nzakwereka sha. Umukobwa rero, uyu mukobwa yahoraga ahohoterwa igihe cyose, agasanga bamwanditseho ibintu bitari byiza ku ishuri, bakamukubita, yaba anyuze bakamumenaho amazi aho ageze. Nuko umukobwa yahoraga afite agahinda kenshi cyane, nuko umusore umwe aramufata, kwa kuntu bakundaga kumuhohotera nyine, aramufata amupfuka umunwa, aje kumupfuka umunwa ngo aceceka hatagira umwumva bari kumuhohotera nyine. Nuko turakomeje rero, Ubwo tugeze mu kindi gice, ubwo umusore umwe yafashe amazi yose arayagera kugira ngo ababaze uno mukobwa, nuko arayafungura. Umwana w'umukobwa yahoraga ahohoterwa cyane, nuko igihe barimo bagenda bari kuhahana bamuhahana, bafata urukweto rwe baruhahana baruterana kugira ngo bamubabaze, hirya hakaba hari abandi babirebaga, nuko umusore afata urukweto rw'uwo mwana w'umukobwa, inshwiriko disi ndebera ubugome, afata urukweto arunyuzamo icyuma ati wowe gashwigiri toka. Arangije ajugunya urukweto rwe, nuko umukobwa biramubabaza cyane biramurenga, ararutoragura aritegereza, ari umwana w'umukene, biramubaza mukubita umugeri umutumbagiza umuja nkara hirya, abantu barumirwa ati birashoboka bite yuko umwana w'umukire yakubitwa n'umukobwa? Aramwegera ati ntuzongere kumenyera igihe wampereye. Abandi baraseka cyane ati bishoboka bite se, nimurebe nyine mbega agakobwa. Ubwo hari ababifotoraga nyine barabyohereza, ubwo murumuna w'umusore sori arabibona ukuntu babyohereje, nuko baza gutera ka gakobwa yandagaza umuvandimwe wanjye, reka nze nkwereke. Ubwo igihe bari baragafashe ka gakobwa bajya baragafata barakajyana ahantu, nuko baravuga ati byanga bikunda kano gakobwa natwe tugiye kugira kano gakobwa tugiye kugahemukira, tugahemukire tukababaze. Nuko rero bamajije kugahemukira akana k'agakobwa, nuko sori ano manuza mwumvishije ari ano majwi ari kuzamo, mwihangane ni akantu kari kabaye gatoya. Aba mama muze dusobanura amafilime, ibintu birakaze. Twikomereza agafilime. Umukobwa rero yaje guhura n'umusore muri ba bantu burya baba bahagaze bari kurebera, witonde burya hari umuntu ukunda uwo muntu baba bari kubabaza. Nuko umusore yari ahagararaga akareba ibintu bakorera umukobwa bikamubabaza, byatari bikamubabaza, ariko bikamubabaza bikamurya. Nuko uwo musore abona ukuntu bagirira umukobwa nabi biramubabaza, bamunyuzura bamukubita, umukobwa nawe rimwe na rimwe akihagararaho akavuga ati ntimukamenyere. Urabona ko ari abanyeshuri benshi bahagaze baba barebera aka gasore kakundaga kumwiyenzaho cyane byatari. Nuko rero hakaba igihe cyose niyo babaga bagiye nk'ahantu gutembera mu birori, agakobwa barakababazaga, nuko inyuma ye haturuka agasore kavuga ati se umeze neza? Mutimeze neza. Nuko rero ako gasore baraganira, ariko ka kandi gahoraga kamuhohotera nako kari gafite sheri nyine. Nuko sheri we yari ari aho ngaho bari kureba, hari habaye ikirori bose batumiranye, wa musore na wa mukobwa nawe ati bambe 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 zana ikiganza mukunzi. Nuko nyine haza wa musore wajyaga aramusunika ati muginga wowe ukundana n'uyu mukobwa gute? Nuko mu by'ukuri murabona yuko rero nyine umusore umukobwa yaje kubona umukunda, ubwo ni love story, ariko tu nuko umukobwa bashaduka basomanye biramurenga ati uriya muntu yaba yicaye mu rugo ari kurya akabitekerezaho bikamurenga, nuko yaba ari muri dushe, nuko afata igihe aragenda yicaye ahantu, nuko ahura na ka gasore, nuko arangije yahari mu modoka aragasunika, barashwana byatari. Nuko umukobwa ahita asohoka muri ya modoka kuko yabonyemo ka gahungu, nuko wa mukobwa ahura na wa muhungu bakundanye. Rero abandi barabirebaga, nuko maze arangira ati sha bishoboka bite se we buri uriya yamukunze mwiki koko, kari agakobwa kari akantu iriya masikini koko yamukunze mwiki? Nuko rero murabona imvura iri kugwa, umukobwa amuzanira umutaka, amaze kumuzanira umutaka igirayo toka wewe jyana uwo mutaka wawe wanjiji y'umukobwa uranshakaho icyo ubundi byawe, fata ibyawe, fata ibigukwiriye. Umukobwa biramubabaza cyane biramurya. Nuko igihe kimwe bari bagiye gutembera, Bamaze kujya gutembera, bajya kunezerwa, bajya kurya ubuzima. Nuko murabizi, igihe abazungu bajya bafata igihe cyo gutembera, n'abantu abo ari bo bose bajya bagira igihe cyo gutembera, bakajya kuryoshya. Nuko bararyoshya, baragenda, bafata umwanya baratembera bya hatari. Nuko arangije bajya ahantu, bamaze kujya ahantu baganira iby'ubuzima. Nuko umukobwa amubwira uburyo yabayeho, umva mbese ibintu bibabaje. Nuko arangije umusore ararwara, umukobwa aramubwira ati: "Se ko ufite umuriro, bimeze bite?" Umusore atari kuri mu biki wowe? Nuko araryama. Undi ni umukobwa, kubera kwicara ahangayitse, umusore amuryamaho. Nuko bukeye basanga bari aho ngaho kubera urukundo nyine, ntibamenye n'igihe barariye aho ngaho. Nuko umusore bukeye mu gitondo bafata igihe cyo kujya ku ishuri, bagiye bagera ku ishuri, bamaze kugera ku ishuri hari udukobwa tubiri tuti: "Bariya si ba baniga we, bariya si ba baniga bakunzwe mu kigo bya hatari." Ubwo rero abakobwa, mu by'ukuri murabizi, abakobwa burya bajya bagira igihe cyo kuganira ku basore, bavuga ati: "Uriya ni bogari." Namwe murabizi neza yuko buriya nyine muri iyi si habaho amabogari, murabizi. Nuko umukobwa yaje kurwara, bamujyana kwa muganga, arababara, ariko agahora ahohoterwa, bahora bamuhohotera, mbese yewe agakubitwa. Ndetse mugenzi we wamukunze yabona ibintu bamukorera bikamubabaza. Ubwo nibwo yamuteruraga aramujyana, biramubabaza bya hatari, byaramubabazaga ibintu bamukoreraga. Ariko nawe ubwo ngubwo hari igihe bigeze bakubita umukobwa, aranarwara, araremba. Umusore aramujyana ahantu hatuje. Umukobwa yazahaye, ubwo nibwo yabyukaga yisanga ameze gutyo, yahoraga ahohoterwa bamukubita. Nuko umusore akamufata bakajya gutembera, akamwibagiza, yaramwibagizaga mbese, akamwibagiza ibintu bibi byose, ariko bikanga. Umukobwa yagiye yicaraga akagira ute? Umukobwa hari igihe yicaraga akibuka ibintu byamubayeho byose. Nuko rero ubwo ngubwo birangiye, murabona yuko umusore nyine bari mu rukundo n'umukobwa, urukundo rumeze neza rwose, ruraryoshye bya hatari, bakajya muri shop bagashopinga. Nuko haba habaye speech, umukobwa n'umuhungu nyine, umukobwa akati: "Wabigenze neza, byagenze neza, ariko sha hariya byagenze nabi." Mbese nyine akamuganiriza buri kimwe cyose uko yabibonye. Nuko rero byarangira bagakomeza, ariko muzihanganira amajwi nyine, nibwo tugitangira, turi gutangira, mwihangane, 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 ariko bizagenda neza, bizagenda neza rwose, mwihanganire utujwi muri bubonemo. Nuko umusore yari afite iwabo n'umukobwa yari afite iwabo, rimwe na rimwe bakajya bahurira iwabo, bakaganira, bagatembera. Nuko umusore akomeza kugenda akundana n'umukobwa gake gake, ndetse niwe wamumaraga umubabaro. Nuko bakajya kureba ahantu hari utunyamaswa, bakishimisha, bakajya ahantu hari shop bakarya za pizza, bakajya kwishimisha, mbese nyine muri make murabona ko ubuzima bwari bubaryoheye. Nuko rega buriya rero nta muntu ujya ubura, ngo nta murozi ubura umukarabye. Rega umuntu wese agira umukunzi, umuntu wese agira umukunda. Buriya muzitonde bya hatari. Murabona bari mu rukundo, bameze neza, nta kibazo gihari, ariko baricara bakaganira, bamara kuganira nyine akamwibagiza muri makeya nyine, akamwibagiza ukuntu ibintu akunda kunyuramo. Murabona yuko mu by'ukuri bameze neza, nta kibazo, barishimye, ariko nyine amatage ni mabi, amatage ni amatindi. Nuko umunsi umwe bari bari ku kigo, abanyeshuri bose bahuye. Nuko bamajije guhura, hari ka gahungu kajyaga gakunda kwiyongera ku muhungu, akaramufata karamusunika. Kamaze kumusunika haza uwundi. Gukubita ibintu, murabona ko afite umujinya. Nuko uwo nguwo amajije kuza nawe, ba banyeshuri bo kuri icyo kigo bakundaga kwiyenza cyane, ariko noneho wa wundi aramufata aravuga ati: "Kubera iki iriya ngegera ikunda kukubabaza, iguhohotera? Kuki utigeze ubimbwira ko ariyo ibikora?" Nuko barangije baragenda. Bamaze kugenda bari, murabona ko bari bishimye, bari mu rukundo nyine. Yanze ntago yigeze, yakundaga kubimubwira, ariko umusore yaje kubyibonera. Nuko akamufata akamutembereza, akamujyana hehe? Akamujyana akajya kumwibagiza. Muri make nawe urabizi, iyo ufite umukunzi aragufata akakujyana akakwibagiza, ati: "Ihangane, pole chéri wanjye, ihangane, bibaho." Nuko bakajya bakagira aka night, bakajya kurara baganira. Ehe, namwe rero mujye mugira akantu k'aka night nyine, ufate umwanya we na chéri wawe, umufate mugende mujye kuryoshya, mwiyibagize, mbese nyine mubeho mwiyibagije ibintu bibi byose bibatera. Nuko umunsi umwe baramufata baramukubita, bakubita chéri w'uwo mukobwa, ati: "Wa muginga, ukunda uriya mukobwa." Umukobwa agatima karatera: O chéri se uba ari hehe?" Akumva telefone chéri ntago ari kuyifata. Se chéri byagenze bitera? Chéri byagenze bite? Ajya kumwirebera, sasa asange bari kumukubita. Rero dore ibibazo, dore ibibazo, asange bari gukubita chéri n'agakobwa. Nuko baragafata, nuko biba ibibazo. Babonye yuko aje kumutabara, bahita bikubura bose baragenda. Bamaze kwikubura, ubwo hari nijoro, umukobwa n'umuhungu baragenda bajya ahantu ha bonyine. Nuko batangira gushwana, barashwana, barashwana, ati: "Kubera iki utigeze umbwira kuko? Kuki ibi bintu byabaye? Kubera iki utambwiye? Byagenze gute?" Nuko birarangira. Bimaze kurangira, igihe bari bicaye rero bari kuganira, mwene wabo araza azi yuko ari abajura bateye, asanga aho ni mu rugo. Nuko bamajije kugira abanyeshuri bose nabo umunsi umwe baza gukora intuza, bajya ahantu barikingirana. Ubundi abanyeshuri akenshi mujye mureba, ubundi abanyeshuri bagira amafuti, akenshi kenshi bagira amafuti. Ubwo murabona bari mu rugo, mu muryango, bamwe bari guserebura, bari kurya za ntuza ega. Nuko umukobwa rero, murabona umukobwa ari mu nzira wenyine, agiye kureba fiancé we, asanze ari kumwe n'abandi basore, mbese agiye kumuperezanta abandi basore bari mu kirori byatari, ikirori kirashyushye. Aramuperezante: "Tumwiza wanjye mwamubonye se?" Aha ati: "Mwamubonye?" Ha, murabona urukundo rurahari rwose. Habaye birthday ya bene wabo, bari baje mu kirori. Nuko iyo birthday yari nziza bya hatari, ku buryo nyine nawe yari muri icyo kirori, yari kwerekana umukunzi, avuga ati: "Umukunzi ndamwerekana tusha, ndamwerekana byange bikunde." Nuko nabo igihe bari bari kure, abantu babaga bakurikiranye ibintu byose, baramugenzuraga uwo mukobwa, aba bahora bamushyiraho ingenza. Nuko igihe bari bari ku ishuri, wa musore aba aramufashe, arangije aramubwira ati: "Se ubundi ejo byari bimeze bite?" Abandi bari aho bari kureba. Ubwo noneho yari amwubikiriye agiye kumukubita, chéri we barahahingutse aramukiza. Amajije kumukiza rero, nibwo haje abandi. Nuko aramufata aramucyura, ajya kumwereka utuntu ngo zanuza ziryoshye, barabishwanira nk'abakunzi. Murabona bari mu rukundo, bameze neza nyine, murabona urukundo ni rwose. Nuko mugenzi we rero wakundaga kumwiyenzaho, yari afite n'umuvandimwe, nawe ubwe yari afite umuvandimwe bakundana, ndetse yajyaga iyo umwe yahuraga n'ikibazo undi yajyaga kumuhorera. Muribuka ko hari aho basebeje murumuna we. Nuko undi nawe abaraje, dore izangagari ubwo nazo ziba ziraje. Ubwo reba ka gakobwa nanone. Baragaka wa musore yaje kumwiyenzaho nanone, abandi baraza bati ariko uwo mukobwa uramushakaho iki gihe wahereye umukubita, igihe wamuhereye wamuretse. Nuko umukobwa asigara ahagaze aho ngaho, nawe birongera biramubabaza. Ubwo yasohokaga yarasohotse asanga bagenzi be nabo bari hanze baramutegereje, ariko wa musore yahoraga abicungira ku ikoranabuhanga, agahora areba mbese sheri bimeze bite, ko bakunda kumuhohotera bimeze bite. Barongera umukobwa baramutega umunsi umwe, baramutega ati sha turaje tukwereke, turaje tugukubita, harya ngo ka gahungu k'agasheri kawe ngo kajya kagutabara, reka nze turebe. Wa musheri we yaraje asanga umukobwa yakubiswe koko, bamukubise baramukubita koko baramwangiza, ariko ntago byatinze, burya ikigeragezo kijya kirangira. Murihangana umusore murihanganira amajwi. Umusore yaje guterura sheri we aramujyana, amajije kumujyana asanga bamujyana kwa muganga. Nuko bamaze kumujyana kwa muganga, ntabwo yabanje kumujyana kwa muganga, yarabanje aramufata ngo amukoreshe interview, ari kuvuga abantu bagize gute, abantu bahora bamuhohotera. Ka gasore kari kari mu birori gahoraga gakurikirana, nuko kaba karabibonye, kaba karirukanse kajya kubaza amakuru uko byagenze. Undi nawe araza ati kubera icyo uhora unkubitira umukunzi, kubera icyo uhora unkubitira sheri wa muginga we koko, kubera icyo. Bararwana byatari, ndetse baramukubita umukobwa avuga ati oya sheri reka ibyo bintu bivemo, ibyo bintu bivemo, ndetse bashaka no kwica umuhungu bya hatari. Murabona yuko umwe yafashe agatebe. Nuko rero umuhungu baramukubita ariko baramukubita. Ubwo bamujyana kwa muganga, bagiye kwa muganga, nuko muganga yabyutse yari ari muri koma, bagenzi be b'umuhungu baje, nuko basanga umukobwa yamerewe nabi, barababara birababaza, ariko mu by'ukuri banejejwe nuko umunuza yagize yabyutse, bari bazi ko yapfuye, ariko banezezwa nuko umuntu akiri muzima. Ubwo rero birabanezeza bya hatari, bimajije kubanezeza kasi nakubwira bahita basereburira aho ngaho, bafata icyo kunywa ati tunywemo, nuko barishima birabarenga hagati. Ariko sha warupfuye tu. Murabona yuko bari muri celebration, barishima bya hatari. Muginga bari bamwishe ati sheri ngwino nkubwire, ati mukunzi ndagukunda nubwo bagukubise ariko nge ndagukunda cyane. Baraserebura, murabona bari mu cyumba cyo kwa muganga bari guserebura yuko atapfuye. Nuko cya gihungu nacyo baragifashe barakijyana, bamajije kuba uyu umuhungu yaragambanye, bafata wa mukobwa bamaze kumufata, ariko ntago byarangiriye aho ngaho, bamubajije byinshi, nuko byarangiye mu nkuru y'incamake. Rero byarangiye umukobwa n'umusore mu rukundo rukura rwarakuze, barakundana bya hatari, barakundana imiryango irabimenya, barakundana urukundo rurogera ntirwogere sha ntirwogere, udakunda ntazi Imana abantu. Urukundo rurogera. Nuko igihe kimwe byaje kugera barakina nyine, ni nko gukina agakomedi, bakina agakomedi, bajya mu modoka reka barajya guserebura, barishima. Murabona yuko bishimye bya hatari, bari mu rukundo. Ati sheri uri hehe, uri hariko uriho shu ngwino dukine shudo, warebye se, warebye akantu nakuguriye, amakadara aha ngaha. Murabona ko hari n'amakado menshi, bashuti babo be baraza barishima baranezerwa, yari yamuguriye amakado menshi cyane. Nuko murabona ko bari mu byishimo, baranezerewe cyane bya hatari, ukuntu umukobwa nyine n'umusore baciye mu bintu bikomeye, yakubiswe azira mugenzi we, umukobwa arakubitwa, umukobwa babaho mu buzima bubi cyane, ariko ubuzima bubi inshuti zanjye bujya burangira. Murabona bari mu rukundo, urukundo ntirwogere. Nuko haza kuba igihe iryo joro rimwe, nuko umusore ategura ikirori cyo kuruporopoza umukobwa, Aragitegura, nuko amukorera surprise, amukorera surprise. Murabona abandi batipe bishimye, yaje gukora surprise, "Will you marry me?" Aha murabibona mwese, yaje guporopoza, atera ivi: "Bana banjye, ndagukunda cyane, ndagukunda bambi." Umukobwa byaramurenze, arishima, arishima. Uyu musore ari umusore w'umukire, w'ingagari, witonda, ufite ikinyabupfura. Murabona bari gukora ikirori, ikirori kirabaye, kirabaye rwose. Batumira inshuti, batumira imiryango, barishima, baranezererwa. Reka sinakubwira, barabyina karahava. Nuko inkuru yacu yari inkuru y'urukundo, ni love story, ni inkuru ziba zarabayeho, noneho rero bakazikina ari inkuru zaba zabayeho za nyazo. Murabona yuko urukundo ni rwogere rero, urukundo rwarogeye rurakomeza. Ehe, umusobanuzi wagafashe Vestine. Ehe, muzajya mubona izindi filime, tuzajya tugenda tubana namwe. Mukora subscribe, turabakunda cyane.